mukomeje kugenda mbashimira uburyo mukomeje kugenda mudukunda mukunda ibiganiro byacu bya buri munsi ugenda tubagezaho uko bwije nuko bukeye. Iyi ni Rwanda News 24. Nayahe makuru ari kugenda avugwa muri aka kanya? Yavuze ko MVT tutazigira na rimwe isubira inyuma ahubwo ko iri kwitegura indi mirwano. Ibyo bimeze bite? Meri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru akaba n'umuyobozi w'ibikorwa bya gisirikare muri iyi ntara yatangaje ko umutwe MVT utigeze usubira inyuma ahubwo ko uri gukomeza kugenda ushaka gukomeza kugaba ibindi bitero muri iki gihugu. Ikiganiro n'itangazamakuru ku munsi w'ejo tariki ya 22 Mata 2023 Lieutenant General Constantin Nima yavuze ko bicuza kuba M23 gifite ibirindiro mu duce ivuga ko yerekuye muri teritwari ya Masisi na Rucuro ndetse ko ibyo byose biri kuba ingabo za yase ziri kurebera. Utwo duce rero ni Mushaki, Kiorirwe, Mweso, Murambi, Karuba, Kicanga, Bunagana ndetse n'ahandi muri teritwari ya Masisi na Rucuro. Bivugwa ko M23 yigeze kurekura mu minsi yashize tukajya nyine mu bugenzuzi bw'ingabo za yase ziri ubutumwa bwo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Congo izizwi nyine nka East African Regional Force. Lieutenant General Constantin Ndima akomeza avuga ko icyo M23 iri gukora ari ukujijisha no kuyobya uburari, nyamara ngo uyu mutwe uracyafite ibirindiro bikomeye muri utwo duce twose duherereye muri teritwari ya Masisi, Rucuro ndetse na Nyiragongo. Yagize ati ingabo z'umuryango wa yase zoherejwe mu duce M23 ivuga ko yerekuye, ariko dufite andi makuru kandi yizewe agaragaza ko uyu mutwe ugifite ibirindiro bikomeye muri utwo duce twose. Tubabajwe cyane no kubona imyanzuro ya Rwanda na Nairobi itarimo kubahirizwa na M23 ingabo za yase zirebera. Ntabwo umutwe wigeze usubira inyuma nk'uko nyine ubivuga, ahubwo uri kwitegura indi mirwano. Yakomeje avuga ko hari aho M23 yasubiye inyuma ariko ikaza gukaza no gukomeza ibirindiro byayo mu tundi duce, ndetse ko bigaragara ko gahunda yabo ari uko intambara ikomeza kubera ko ari amayeri iri kugenda ishyiraho muri rusange ku rundi ruhande. Ariko Lieutenant GF Nyanganya umugaba mukuru w'ingabo za yase ziri mu burasirazuba bwa Kongo nyine ubwo yaganiraga yagiranaga ikiganiro nyine n'itangazamakuru ejo kwa 22 Mata 2023 yemeje ko M23 imaze kurekura duce twinshi muri teritwari ya Rucuru, Masisi na Nyiragongo, ariko agaragaza ko adashyigikiye ko abarwanyi b'uyu mutwe bajya kuba mu duce mu gace nyine kasabyinyi nk'uko byifuzwa na guverinoma ya Kongo. Kuvuga mu gihe ari kugenda havugwa amakuru y'uko niba ingabo za yase zidashaka kuba zarwanya M23 zitagomba kuba zakongererwa manda. Ibyo byavuzwe na Jackson Kitambala. Ingabo za yase ziri mu butumwa bwo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Congo nyine n'umutekano zabwiwe ko niba zititeguye kurwanya M23 zitagomba kongererwa manda cyangwa se nyine igihe mu butumwa zimazemo igihe muri iki gihugu zumvuga nyine ko zimazemo amezi 6. Ibi byatangajwe na Jackson Kitambara, umuhuzabikorwa wa komite y'abalayiki igoma bizwi nka komite Laïque de coordination. Yasabye ko guverinoma ya Congo itazigira na rimwe yibeshya nyine kuba yakongerera igihe ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ziri mu butumwa bwo kugarura amahoro n'umutekano nyine muri aka gace. Yagize ati niba ingabo z'umuryango wa yase zidashaka kurwanya M23 nk'uko abanyekongo babyifuza ntizigomba kongererwa manda mu butumwa bwazo hano muri Congo, ahubwo zagakwiye guhambirizwa zigasubira mu gihugu cyabo nyine baturutsemo. Jackson Kitambara yakomeje avuga ko ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ziri mu burasirazuba bwa Congo zikomeje guteza urujijo ndetse kudashyirirwa amakenga. Yongeyeho ko mu gihe ingabo za yase zakongerwa igihe FARDC nayo igomba kwemererwa bidasubirwaho kujya mu bugenzuzi bw'uduce M23 nyine iri kurekura igafatanya n'ingabo za yase kurinda umutekano mu utwo duce, bitaba ibyo nazo zigahambirizwa zigasubizwa mu gihugu zaturutsemo. Manda ya mbere y'ingabo za yase ziri mu burasirazuba bwa Congo yarangiye muri Gashyantare 2023 gusa kubera imirwano yari imaze igihe iri hagati ya FARDC ndetse na M23 muri icyo gihe nyine hasabwe ko izo ngabo zaba zihagumye kugira ngo imirwano imbanze ihoshe maze hibwe niba zigomba koherezwa kongererwa igihe cyangwa se zikaba zasubira inyuma zigataha iwabo. Inama y'abaminisitiri y'ingabo z'ibihugu nyine bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba yagombaga kuguteranira igoma kwa 19 Mata 2023 yasubitswe igitaraganya mu gihe byari byitezwe ko yagombaga kwigirwamo iby'izo ngabo zimaze kugeraho kuva zagera muri iki gihugu cya Congo nyine no gusuzuma niba zigomba kongererwa igihe mu butumwa zimazemo igihe nyine bugamije kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Congo. Guverinoma ya Congo yari yatangaje ko yifuza ko ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ziri mu burasirazuba bwa Congo zongererwa amezi 3 kugira ngo M23 irangize kurekura uduce twose yigaruriye muri Rucuru, Masisi ndetse na Nyiragongo.
sinasoza amakuru kandi nakubwiye ko General Jeff Nyagash yegetswe urusyo nyuma yo kugaragaza ko inventory idakwiye kujya muri Sabyinyo. Abanyekongo bashyigikiye ubutegetsi bwa Tshisekedi Felix atwara Tshisekedi nyine Kirombo bibasiye Jean-Jeff Nyagar umugabo mukuru w'ingabo za yase ziri mu butumwa bwo kugura amahoro mu mutekano nyine mu burasirazuba bwa Kongo. Ni nyuma yaho ku munsi w'ejo tariki ya 22 Mata 2023 ubwo yari mu kiganiro n'itangazamakuru General Nyagar agaragaje ko adashyigikiye ko abarwanyi b'umutwe wa Inventure bajya kuba muri Sabyinyo nyuma yo kuva mu duce twahoze nyine tugenzurwa n'uyu mutwe wagiye wigarurira mu bihe bitandukanye birimo Rucuru, Masisi ndetse na Nyiragongo. Yagize ati mbere yo kohereza abantu muri Sabyinyo mwabanje kuhategura mwigeze mu muri Sabyinyo murashaka abantu ko bapfira hariya, ese niki giteganyijwe ku mibereho yabo y'ubuzima? Nyuma y'aya magambo General Nyaga abanyekongo bashyigikiye ubutegetsi babinyujije ku mbuga nkoranyambaga no mu binyamakuru byo muri Kongo bise General Jeff umugambanyi ndetse no kuva yagera muri Kongo yagaragaje ko ashyigikiye bikomeye umutwe wa Inventure. Yagize ati uyu mugabo ni umugambanyi kuva yatangira akazi ke muri Kongo ubwo ingabo za Kenya zageraga Igoma bwa mbere niwe watangaje ko nta gahunda bafite yo kurwanya Inventure. Ikigaragara nuko ari umufana ukomeye wa Inventure. Subwa mbere rero General Jeff Nyaga w'ingabo za yase ayoboye yibasirwa nyine bikomeye n'abanyekongo barwanya Inventure kuko bakunze gushinjiza ingabo zo n'ubuyobozi bwazo nyine kubogamira ku ruhande rwa Inventure no kuba inyuma y'umugambi wa balkanisation no kuvuga nyine ukwitandukanya kw'igihugu kikavuka bundi bushya kivuye mu kindi ngo kuko zanze kugaba ibitero kuri Inventure nk'uko bari babisabye. Icyakora General Nyaga muri icyo kiganiro yagiranye n'itangazamakuru yavuze ko ingabo za ISF ayoboye ziteguye kugarura amahoro umutekano muri burasirazuba bwa Kongo ku kiguzi icyo ari cyo cyose cyasabwa ndetse ko niyo byasaba kumena amaraso biteguye kuba babikora. Ayo ni amwe mu makuru ari kugenda avugwa rero muri iki gihugu nyine cya Kongo aho ingabo za ISF ziri kugenda zishidikanyaho cyo zakoze mu gihe cyashize aho bari kugenda bavuga bamwe ko badashobora kuba bazongerera igihe bitewe n'uko babona ko zidashaka kuba zarwanya umutwe wa Inventure. Ni mu gihe Inventure nayo bari kugenda bayishinja ko bishoboka ko itigeze iva mu bice byose yagiye yigarurira ko ahubwo iri kugenda iyo bya amarari nk'uko biri kugenda bivugwa na bamwe mu bategetsi bo muri iki gihugu nyine cya Kongo. Reka twitege amaso tumenye icyo bizavamo icyo bizabyara mu gihe hari kugenda habaho agaterera nzamba muri iki gihugu nyine cya Kongo mu gihe Kongo yamaze kwanzura igatsemba ivuga ko itazigera na rimwe igirana ibiganiro n'umutwe wa Inventure ahubwo bakaba bari gusaba ko ingabo za yese zisubira iwabo hakaza ingabo zizaba ziturutse i Rwanda muri Angola umutwe w'inyeshyamba wa Inventure ukaba wasubizwa inyuma ugasubira i Sabyinyo. Ngira ngo uko kuri subscribe, share ndetse na comment kuri Rwanda News 24 kugira ngo ujye uhora ubona amakuru meza bagezweho ndetse n'ibindi biganiro tugenda tubagezaho muri rusange.